Imbere vuba vuba. Ufite icyo kibazo? Nkumbuye kuja kwiba igitoki kwa Kamari. Nibyo wari urimo? Nibyo nshaka. Niyo mpamvu wambara ijipo? Eh. Kubera icyo wambaye ijipo? Nyambaye kubera impamvu z'inzoka, ariko nshaka kwiba ikindi gitoki. Harya wahoze ngo kwa gakanzu? Ngo agakanzu fari. Gakuramo turebe. Ngakuyemo ntabwo byashoboka aka kanya. Ndavuze ngo kuramo ako gakanzu urwaye. Kapitani Karindwi. Yes, sir. Warangije kubatunganya? Yego. Bameze neza? Yes, sir. Ubu twatangira imyitozo? Yes, sir. Muhore muhore. Nyiramirimo kwa Paul. Yes, sir. Donata Private. Yes, sir. Yakamwana kwa Paul. Yes, sir. Mimi kwa Paul. Yes, sir. Manyanga Private. Yes, sir. Dembele kwa Paul. Yes, sir. Kabanyana Private. Yes, sir. Ndagisha kwa Paul. Yes, sir. Murongo mwe. Mwiriwe neza. Yes, sir. Mwiriwe neza. Yes, sir. Mwiriwe neza. Yes, sir. Mumeze neza? Yes, sir. Ko numva nta murayi mufite? Turayifite fan. Ko numva nta murayi mufite? Turayifite fan. Si ndio? Yes, sir. Si ndio? Yes, sir. Bo. Ndabizi neza kapiteni wanyu yababwiye ikigiye gukurikirwaho. Si ndio? Yes, sir. Murakizi? Yes, sir. Murakizi? Yes, sir. Si ndio? Yes, sir. Aka kanya tugiye mu myitozo, si ndio? Yes, sir. Si ndio? Yes, sir. Si ndio? Yes, sir. Si ndio? Yes, sir. Muhagaze neza? Yes, sir. Mwumva ukomeye? Yes, sir. Mwumva ukomeye? Yes, sir. Ntawe ufite inkari? Yes. Ntawe ufite inkari? Yes, sir. Ntawe ufite inkari? How far? Ntawe ufite inkari? Yes, sir. Ko mbona muhagaze nk'abantu mugiye gusoba? Ngari zanjye afana. Ntabwo hano turi gukina sha. Si ndio? Yes, sir. Si ndio? Yes, sir. Ntabwo waje gukina hano, si ndio? Yes, sir. Shaka kuruka phone. Si ndio? Yes, sir. Ushaka? Kuruka phone. Ruka hano. Ruka hano. Ntabwo twaje mu mikino. Si ndio? Yes, sir. Si ndio? Yes, sir. Si ndio? Yes, sir. Afande, nanjye nshaka kunywa. Iyo miteto ntabwo tuyishaka hano, si ndio? Yes, sir. Si ndio? Yes, sir. Bakuramo unye turebe. Inya. Si ndio? Yes, sir. Si ndio? Yes, sir. Inyagira vuba we. Nta miteto nshaka hano, muri kumvikana? Yes, sir. Biri kumvikana? Yes, sir. Biri kumvikana? Yes, sir. Ninde ufite ikibazo ngo dukosore hakiri kare? Nawe gusinzira afana. Nta wundi ufite ikibazo? Nawe afana. Bo sinzira turebe. Dufite fana. Sinzira turebe. Nazinzira afana. Ufite ikihe kibazo wowe? Ntacyo afande. Ufite ikihe kibazo? Narwaye inzoka. Warwaye inzoka? Murabizi amategeko tugenderaho? Yes afande. Iyo umuntu azanye umwanzi mu kipe yacu tugira uti? Turamwica afande. None uriya akazanye inzoka tumukorera iki? Turamuhekenya. Ryari? Mu kanya. Muhekenye turebe. Wowe, muhekenye turebe. Kuri kumura muhekenye. Muhekenye turebe. Muhekenye afande. Ryari? Mu kanya. Si ndio? Yes sir. Si ndio? Yes sir. Twagiye. Tumaze iminsi 7 twitoza, si ndio? Yes sir. Ubu aka kanya dutegereje ko baza bakadutwara tukajya kuri mission, si ndio? Yes sir. Muracyabyibuka? Yes sir. Muracyabyibuka? Yes sir. Ko mbona mumeze nk'abarwaye imitima, bimeze bite? Dufite ubwoba afande. Kuki wunamye gutya? Unamuka neza. Ubu hano hari nk'umuyobozi, nibyo waba uri kugaragaza, si ndio? Yes sir. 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 Twagiye. Murabizi akantu bita command chef, murakazi? Yes afande. Tugakore. Yes sir. Nta muntu ufite ikibazo? Ntawe. Okay, muriteguye? Yes sir. 1 2 3. Murakoze cyane. Ndasaba umurongo wa kabiri kuza hano imbere. Yes sir. Umurongo wa kabiri ntuze hano imbere. Umurongo wa kabiri ni bande? Umurongo wa kabiri ni bande? Ko mudasubiza, umurongo wa kabiri ni bande? Ni twebwe afande. Ni twebwe afande. Yes sir. Yes sir. Si ndio? Yes sir. Umurongo wa kabiri ni bande? Ni twebwe afande. Ntabwo ari mwebwe, musubireyo. Umurongo wa kabiri nibaze hano. Ntabwo munyumva neza. Turakumva afande. Vuze ngo iki? Turakumva afande. Vuze ngo iki? Umuntu ku murongo wa kabiri naze hano. Yes sir. Vuba vuba. Ninde mpamagaye? Njye afande. Uri ku murongo wa kangahe? Wa kabiri. Mpamagaye nde? Njye afande. Uri ku murongo wa kangahe? Wa kabiri. Twagiye. Pambaje vuba, pambaje. Manuka. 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 Zamuka. Gumaho, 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 gumaho. Manuka. Pambaje. Manura, gumaho ngaho. Zamuka. Gumaho ngaho. Si ndio? Yes sir. Si ndio? Yes sir. Si ndio? Yes sir. Si ndio? Yes sir. Kuki muri kubyica? Kuki muri kubyica? Ntabwo turongera afande. Bajende. Kuki turi kubyica? Ntabwo turi kubyica afande. Si ndio? Yes sir. Umuntu wongera kubyica akora iki? Tumukorere iki? Ni ukumukubita afande. Zamuka, sura mu mwanya wawe. Sura mu mwanya wawe. Si ndio? Yes sir. Si ndio? Yes sir. Wabaye iki? Urananiwe? Oya. Uri kugenda gute? Nari kwivanaho imicucu. Si ndio? Yes sir. Hanyuma uramutse ugeze mu ishyamba, si ndio? Yes sir. Ukabona ugahura n'intare, nicyo wakora? Ni ukwihekenya. Ni ukugira ute? Ni ukwihekenya. Ni ukugira ute? Ni ukwihekenya. Nizi icyo cyuma hano. Irafande. Hekenya. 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 Afande, amenyo gakuka afande. Akira. Yes afande. Si ndio? Yes sir. Si ndio? Yes sir. Uramutse uhuye n'icyuma bakakubwira ngo ugihekenye, wakora iki? Nagihekenya afande. Wakora iki? Nagihekenya. Abandi ko mudasubiza. Abandi ko mudasubiza. Twagihekenya afande. Mwagira ute? Twagihekenya afande. None uyu mugenzi wanyu ko wanze kugihekenya tumukorere iki? Agihekenya amenyo gakuka afande. Ariko afande, wowe wabaye icyuma wagihekenya. Azagihekenya ejo. Afande. Azagihekenya ejo. Ejo. Yego. Sawa. Hanyuma tugeze mu myitozo yindi ya kabiri. Si ndio? Yes afande. Yes sir. Si ndio? Yes sir. Ndasaba koporo ya Kamwana yegera imbere. Si ndio? Yes, sir. Si ndio? Yes, sir. Si ndio? Yes, sir. Twereka ureba imbere gutyo ibintu tumaze iminsi 7 twitoza. Umwanya ni uwawe. Tumaze iminsi fande twitoza ko abo ku murongo wa kabiri barebana nabo ku murongo wa gatatu. Nuko nyine tukarebana bakaza imbere natwe tugahita tuja inyuma. Si ndio? Yes, sir. Si ndio? Yes, sir. None ukubyica gute? Ntabwo ndongera fone. Kuki wambaye ijipo? Naguhaye agakanzu fone. Kubera iki waguhaye agakanzu? Nariye umushogoro n'ibijumba by'imijonjori. Kubera iki? Kubera ko ari byo mu rugo bahashye. Wabonye umusirikare wambara ijipo? Iyo byabaye ngombwa arayambara byakomeye fone. Sawa, subira mu mwanya wawe. Si ndio? Yes, sir. Ugomba kumufatiraho urugendo. Yes, sir. Cyabikoze neza? Yes, sir. Cyabikoze neza? Yes, sir. Ko mutavuga mwabaye iki? Turi kuvuga fani. Bo, tugeze mu wundi mwanya mu gice cya gatatu. Si ndio? Yes, sir. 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 Ndasaba koporo ya Kamwana ndetse na Donata begera imbere. Iyo afande avuze ngo muceceke akora gute? Akora guca. Kuki mwabyishe? Twibutsa fani. Si ndio? Yes, sir. Kuki muvuze? Ni mwebwe mbajije. Ntaturongera fani. Ryama hasi vuba. Pombaje 5. 5 gira vuba. Manuka. Manuka. Guma. Manuka. Guma. Sura mwanya wawe. Sura mwanya wawe. Si ndio? Yes, sir. Si ndio? Yes, sir. Tugeze mu gice cya gatatu nkuko nari mbibabwiye. Muri ready? Yes, sir. Muri ready? Yes, sir. Ese ubu haramutse haje nk'intare niki mwakora? Mwahekenya fani. Mwagira ute? Mwahekenya. Mwagira ute? Mwahekenya. Dusaba uruhusha mu kihe gihugu cyo kuja gukora permission? Muri Amerika. Muri Amerika. Yes, sir. Mwiteguye kujyayo? Yes, sir. Mwiteguye kujyayo? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Kubera confidence dufite tuzajya muri Amerika. Si ndio? Yes, sir. Si ndio? Yes, sir. Murabyiteguye? Yes, sir. Sura mwanya wawe. Tugeze mu gice cya gatatu. Abafite ibibazo muraza kubitanga, sibyo? Yes, sir. Sibyo? Yes, sir. Si ndio? Yes, sir. Kugira ngo nitugera kuri mission hatagira umuntu uzigira ute uzana ibibazo. Yes, sir. Si ndio? Yes, sir. Turahera hano. Si ndio? Yes, sir. Si ndio? Yes, sir. Reka duhere kuri koporo ndagije. Afande. Atubwire ikibazo, egera imbere. Ufite ikihe kibazo? Nakubiwe afande. Wakubiwe. Urashaka iki? Ndashaka kunya. Inyaho turebe. Inyaho turebe. Sura mwanya wawe. Koporo mimi Yes, afande. cyangwa se Suzana siko bakwita. Yes. Ufite ikihe kibazo? Ikibazo mfite afande. Vuga cyane. Nabonye uri kwihagarika mbona. Vuga cyane. Afande. Vuga cyane. Afande. Vuga cyane. Afande. Vuga cyane. Afande. Wewe vuga cyane. Vuga cyane. Afande. Sura mwanya wawe. Ikibazo cyawe turaza kukigeraho nyuma. Si ndio? Yes, sir. Si ndio? Yes, sir. Koporo 7. Yes, sir. Ufite ikihe kibazo? Ikibazo mfite ni ukutogosha gitya. Nguri muremure. Yes, sir. Muranduta. Yes, sir. Muri kundaba umutwe. Yes, sir. Muri kundaba umutwe. Yes, sir. Muranduta. Yes, sir. Muri muremure. Yes, sir. Murusha amashuri. Yes, sir. Icara hasi. Ikibazo cyawe ni iki? Ikibazo cyanjye mfite ngiye mu mihango mu kanya ngo ndi kumva rwose mwamura ubusa nkajya kwitunganya. Hanga kuyu. Ubucyo afande. Nibaguhangeho. Kutabikora. Muhangeho, si uvuze ngo uri mu mihango. Muhangeho turebe. Babyumvisha n'abafana. Si ndio? Yes, sir. Ngo afande yumvishe nabi. Yes, sir. Ngo afande yumvishe nabi. Yes, sir. Haguruka. Ikibazo cyawe ni iki? Ikibazo cyanjye nkumbuye kureba mama. Izo mpeta turi kuzizana. Ndi kuzikubwira. Ushaka? Nshaka kujya kureba mama. Wamusize uzi ko utazamubona. Ndamukumbuye. Kubera iki? Kubera ko tudaheruka kumubona. Sura mu mwanya wawe neza. Sura mu mwanya wawe neza. Uzabona mama nyuma y'umwaka umwe. Si ndio? Yes, sir. Si ndio? Yes, sir. Ujya kuja muri Amerika. Yes, sir. Uzamubona nyuma y'umwaka umwe. Si ndio? Yes, sir. Egera imbere wowe. Koporo Manyanga. Ufite icyo kibazo? Nasize mu rugo batetse inyama. None ndi kubona ufite miliyoni, ariko ndazi kukuzaniraho nanjye njyeho kamwe. Ushaka kurya inyama? Nawe. Urukona ntari inyama wandya? Wandya? Nabonye ufite amero. Njyewe? Wandya none urukona ntari inyama? Ntabwo nashobora kukurya, ariko nakuzanira. Enda fata itama, fata itama. Nawe ukajyaho. Fata itama. Nta muntu urya gundi. None iyo papa yarakujyanye ko ntabwo wabibonaga? Ibyo ngibyo ntabwo mbizi. Sura mwanya wawe. Inyama uraza kuyibona. Sindiyo? Yes sir. Tujya kugera mu shamba. Uraza kubona intare. Sura hekenye. Yes sir. Sindiyo? Ndio. Kopora yakamwana. Imbere vuba vuba. Ufite icyo kibazo? Nkumbuye kuja kwiba igitoki kwa Kamari. Nibyo wari urimo? Nibyo nshaka. Niyo mpamvu wambara ijipo? Kubera icyo wambaye ijipo? Nyambaye kubera impamvu z'inzoka, ariko nshaka kwiba ikindi gitoki. Harya wavuze ngo kwa gakanzu? Ngo ya gakanzu fari. Gakuramo turebe. Ngakuyemo ntabwo byashoboka aka kanya. Ndavuze ngo kuramo ako gakanzu urwaye. Fande ntabwo nagakuramo mw'aba bantu. Sura mwanya wawe. Sindiyo? Yes sir. Sindiyo? Yes sir. Sindiyo? Yes sir. Sindiyo? Yes sir. Koporo Donata. Yes sir. Egera imbere. Ufite icyo kibazo? Ufite urutwe runini fande. Ufite ikibazo? Kuki ufite urutwe runini? Nabyumvishe. Sindiyo? Yes sir. Sindiyo? Yes sir. Arabajije ngo kuki mfite urutwe runini? Sindiyo? Yes sir. Nari mfite agatwe gatoya. Sindiyo? Yes sir. Tugiye kuri mission 2005. Sindiyo? Yes sir. Nibwo baje kundasa umutwe wanjye wa munini. Sindiyo? Yes sir. Wasubijwe. Yes sir fande. Sura mwanya wawe. Sindiyo? Yes sir. Barandashe umutwe wa munini. Niyo mpamvu utaye gutya nk'igihaza. Sindiyo? Yes sir. Koporo Nyiramirimo. Egera imbere. Yes sir. Ufite icyo kibazo? Nshaka kujya ku rugamba. Kubera iki? Kuko ndi kumva mfite imbaraga nyinshi cyane. Sura mu mwanya wawe. Sindiyo? Yes sir. Mwamwumvishe ukuntu avuze? Yes sir. Avuze neza cyane. Yes sir. Ashaka kujya ku rugamba. Yes sir. Kandi buri musirikare wese aba afite intego yo kujya ku rugamba. Sindiyo? Yes sir. Sindiyo? Yes sir. Koporo Dembere. Egera imbere. Yes sir fande. Kuki waje ukenyeye ibitenge? Tugiye mu bukwe. Hari kujya kurandongora. Vuga cyane. Kwakujyana be kurandongora. Vuga cyane. Kwakujyana be kurandongora. Ko ndakurongora. Hanyuma se kankubaza ikibazo. Sindiyo? Yes. Uransubiza? Yes. Uransubiza? Yes. Sindiyo? Yes. Uwo ninde uvuga? Nawe fande. Sindiyo? Yes. Ufite ikibazo ushaka ko nkurongora? Yes sir. Nitugera ku mission umbwire. Yes sir. Ariko ntabwo ndakurongora wambaye ibitenge. Yes sir. Sindiyo? Yes sir. Ushaka agakariso gusa wambare ubundi ndakurongora. Yes sir. Sindiyo? Yes. Sura mwanya wawe. Sindiyo? Yes sir. Sindiyo? Yes sir. Sindiyo? Yes sir. Muhagaze bwuma? Yes sir. Muhagaze bwuma? Yes sir. Muhagaze bwuma? Yes sir. Sindiyo? Yes sir. Sindiyo? Yes sir. Sindiyo? Yes sir. Sindiyo? Yes sir. Mbona bumva? Yes sir. Yes sir. Sindiyo? Yes Yes sir. Koporo. Wundi usigaye ninde? Njyewe fande. Kubera icyo wasigaye? Utampamagaye. Bangukana imbere. Izo nkweto ninde ziguhaye? Ni zanjye afande. Kutaziteye siraje. Nayitesha afande. Habuze iki? Ikiroso. Kubishyura umugati turebe. Nuko nahagera afande. Ntabwo byakunda. Ntabwo nahagera. Ngundusha ubwenge. Oya afande. Kubera iki? Kubera iki utandusha ubwenge? Nuko uri afande. Wabuze iki ngundusha ubwenge? Amashuri afande. Wowe inde? Wowe. Ubibonye? Umakuru afande. Yereka inkari nisobyeho. Nuko utakuzira afande. Wisuzugura afande. Sindiyo? Yes sir. Ntongere kuvuga. Yes sir. Sindiyo? Yes sir. Ufite ikihe kibazo? Mfite ibibazo byinshi afande. Ibi? Icya mbere, kuki wabaye igikara? Icya kabiri. Nshaka kunywa. Icya gatatu. Mfite ibibazo 5. Icya 11. Ni 5 gusa. Icya 11. Nakubwiye kugera kuri 5. Fata 5 uyikube na kangahe? Urabona kangahe? Nikube na kangahe? Sura mwanya wawe byakunaniye. Si ndio? Yes sir. Si ndio? Yes sir. Ibibazo byanyu birakemuka, si ndio? Yes sir. Abashaka kurya inyama, abashaka kurya, abarwaye agakanzu, abibaza ko ndi igikara, byose ni amasasu nanyuzemo, si ndio? Yes sir. Nabaye igikara kubera amasasu nagiye nyirute nyuramo, si ndio? Yes sir. Ndagira ngo mwikontorore neza, hanyuma tugende ku rugamba, si ndio? Yes sir. Urugamba tugiyemo, mbere yuko tugera mu rugamba tujya kubanza twitoza, si ndio? Yes sir. Hari undi mwitozo wa kane tutarebye, si ndio? Yes sir. Mugenzi wawe uramurasa, birumvikana? Yes sir. Numara kumurasa nadapfa akwishyura, si ndio? Yes sir. Urarasa mugenzi wawe nadapfa akwishyura, Yes sir. napfa turamushingura, si ndio? Yes sir. Si ndio? Yes sir. Witeguye gupfira igihugu? Yes sir. Si ndio? Yes sir. Witeguye gupfira igihugu? Yes sir. Witeguye kurasa? Yes sir. Urasa mugenzi wawe turebe. Agapfuye afande. Kubera icyo adapfuye? Yamurashana. Kubera icyo adapfuye? Yamurashana. Baguhereza imbunda turebe. Mwishure mwereke uko barasa ko nta sasu risohoka kadapfuye. Kadapfuye, muhereza imbunda, muhereza imbunda, fata imbunda ko murasa apfa. Kadapfuye, hereza wowe inyuma yawe. Reba umuntu umwe urasa apfa kadapfuye, hereza hano. Ikigaragara ntabwo muzi gukoresha imbunda, si ndio? Ntabwo muzi gukoresha iki? Ntabwo muzi gukoresha iki? Ntabwo muzi gukoresha imbunda. Iyo ugiye kurasa uyifata mu kuboko kw'iburyo, si ndio? Yes sir. Ubundi ugahita ukocinga. Reba kano kantu bakita akarompuwe, si ndio? Yes sir. Iyo ukamanuye urasa umuntu agapfa, si ndio? Yes sir. Kuki byabananiye? Ntabwo twari tubizi fande. Ubu niwo mwitozo tugiyeho, si ndio? Yes sir. Ndasaba kapitani wanyu kubategura tukerekera mu ishyamba hariya niho tugiye kurasira, sibyo? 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 Si ndio? Yes sir. Twagiye. Akoto afande. Umurongo, umurongo. Mukandagira amagifande. Twageze mu ishyamba, si ndio? Yes sir. Tujya kwitoza kurasa. Yes sir. Egera hino, egera hino, si ndio? Yes sir. Wowe nturengaho. Yes afande. Nturenga ku icyo giti. Yes sir. Birumvikana? Yes sir. Akira nawe, akira. Ukuntu bigiye gutangira, tugiye kurasana, urarokoka niyo tuzajyana muri Amerika kuri mission, si ndio? Yes sir. Si ndio? Yes, sir. Twatangira. Mwikusanye, mwikusanye vuba vuba, mwikusanye. Ndani hano afande. Mwikusanye vuba vuba. Mwikusanye, si ndio? Yes sir. Si ndio? Yes sir. Si ndio? Yes sir. Twatangira. Rasa mugenzi wawe, rasa mugenzi wawe, rasa mugenzi. Afande, abasirikare twabarangije, tugomba kugenda muri Amerika. Tugomba kugenda, twabarashe bose, twabamaze. Sindiyo? Yes, afande. Ako wagambanye nabi. Oya afande, nakoze akazi kanjye nk'uko byari bikwiye. Ubu twagenda. Yes, afande. Nta muntu ugisigaranye inkwara yacu? Ntawe afande, intwaro twazijyanye. Ubu twagenda, sindiyo? Hano harimo gerenade, afande. Iyi mwaka wagambanye n'abafana, ibyo ndongera mbikubwira. Ntawe usigaye. Nakoze akazi kanjye kose. Gerenade zose zibaka. Nazifashe afande, barabase bazimaze. Ubu twagenda. Yes, afande. Amafaranga turajya twenyine. Yes, afande.